Yes, turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino mu Rwanda, ku isi hose, muri Amerika, Canada, Uburayi, Aziya, Afurika hose. Inshuti zacu mwebwe mudahwema kudukurikirana, namwe bakiriya bacu twagiye dukorana kenshi, ya reka tuvuge ngo turabasuhuje cyane cyane cyane, kandi muhahe muronke. Nk'uko rero muri kubibona ku masikirini yanyu, turi kubereka isambu. Ni isambu nini kandi rwose ihagije, iri ahantu heza ku muhanda hafi ya kaburimbo. Iyi sambu ikaba igurishwa. Iyi sambu iragurishwa kuko nk'uko mubimenyereye nyine, turi kampani bagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ari nako kandi tububakira, tukabashakira ibyangombwa byo kuvugurura ndetse no kubaka. Si ibyo gusa, kubera yuko tubasha no kubakorera property management cyangwa se kumanaginga imitungo yanyu. Iyi sambu rero, ariko hagati aho ngaho banza ukande subscribe, banza ukande subscribe wowe utarabikora, cyangwa se ukore s'abonner wo ukoresha ururimi rw'Igifaransa, mukande ku kazogera, mukoreshe tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Yes, iyi sambu rero, nk'uko nari ntangiye kubabwira, iri hano mu karere ka Rwamagana ahazwi nk'i Nyagasambu. Ukaba uzamukira kuri centre de santé ya Nyagasambu, ukagenda rwose ukagera kuri iyo sambu. Ni haruguru gatoya, nko mu ntera itagera hari no kuri kilometero 1 uvuye kuri kaburimbo. Ikaba ikora ku mihanda ibiri. Ni isambu yagenewe gutura, ntabwo ari mu buhinzi, ni mu miturire. Bivuze ngo ushobora kuhagura ugakatamwo ibibanza ukagurisha. Iyi sambu ingana na hegitari 1 cyangwa se metero kare 10,000. Isambu rero ushobora gukatamwo ibibanza ukagurisha, cyangwa se ntugurishe, ugakatamwo ibibanza ukabyubaka, ukagurisha, ugakoramo imidugudu, ukitirirwa nawe karitsiye. Si n'ibyo gusa rero, ahubwo iyo sambu ushobora no kuyigura ukayibika ukicecekera, kuko iri muri site, hanyuma noneho ibibanza byawe ukabibika bikazakungura amafaranga menshi. Ndagira ngo umenyeshe rero ko iyi sambu idahenze rwose, ishaka amafaranga make cyane. Wa mugani ngo ukena ufite itungo rikakugoboka. Iyi sambu irashaka miliyoni 80 zonyine z'amafaranga y'u Rwanda, miliyoni 80 ziri negotiable, miliyoni 80 ziganirwaho. Isambu wabasha kuyegukana. Yes, niba rero wakunze iyi sambu cyangwa se iki kibanza kinini cyane, duhamagare kuri nimero zacu, cyangwa se ushaka n'izindi serivisi zacu kugira ngo tukugurishirize inzu mu buryo bwihuse, kugira ngo tukurangire inzu cyangwa se ikibanza cyangwa se isambu ugura mu buryo bwihuse kandi idafite ikibazo na kimwe, nta manegeka, nta litige, nta bibazo, mbese tukaguha imari ya byungura, nabwo duhamagare kuri izi nimero ngiye kukubwira. Ari nako kandi ushobora kudusaba ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu ndi bukubwire. Ni nako kandi ushobora kuba ushaka yuko tukubakira, cyangwa se ushaka ko tugushakira ibyangombwa, cyangwa se ushaka yuko tukumanagingira umutungo wawe. Iyo nzu yawe abapangayi bakwishyura nabi, iyo nzu yawe wabuze abapangayi, iyo nzu yawe ihora igira ibibazo, ubona ko itakubyarira umusaruro nk'uko bikwiye kubera ko utabibonera umwanya cyangwa se utari hafi, duhamagare, ibyo byose tubigufashemo umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Yes, nimero ni 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora no kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook, Twitter cyangwa se X, hose hose twitwa Nzuri Market. Komeza rero ukande subscribe, komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner ukoresha Igifaransa, ukore ku kazogera, ukoreshe ya tuye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Tubahaye ikaze, ni karibu cyane. Ciao ciao.